kwambukira ku irangamuntu ujya muri uganda biri kugorana kuri bamwe mu banyarwanda ubusanzwe kujya muri uganda bisaba kuba ufite indangamuntu gusa nyuma y'amasezerano uganda kenya n'u rwanda byagiranye bamwe mu banyarwanda bakunze kujya muri uganda twaganiriye batubwe ko hari ubwo bamwe bemererwa kwinjira abandi bakabasubiza inyuma abaturage baturiye umupaka wacyandika ku ruhande rw'u rwanda babwe Flash TV ndetse na kwa kw'abasore n'abagabo ari bo bakunze kwangirwa kwinjira muri uganda ibi bigakorwa n'abapolisi bo ku mupaka ku ruhande rwa uganda ibi biri mu bibazo biri guteza ibihombo ku baturage b'abanyarwanda nk'uko byemezwa n'uyu muturage utifuje gutangazwa amazina ye byabaye ngombwa ko duhindura n'ijwi rye bisi ishobora kuba irimo abantu nka mirongo ine na babiri ugasanga havuyemo nk'abantu batatu basubizwa inyuma cyangwa bane cyangwa batanu ubwo kuri bisi biza kwambuka umupaka urugero niba ari icumi cya makumyabiri usanga imwe bayivanamo babiri indi batatu hano bakurikirana ugasanga nta nicyo bashingiyeho yee mugatanga irangamuntu umurinka yo ku ruhande rw'ubuganda ukabona bamwe babashubije inyuma abandi barakomeje kandi nyamara wa muntu ubashyubije inyuma urugero amafanimu atatu yakongera gukatisha yakongera kugenda bakamwemerera ukabona kandi bashyushyuje abandi inyuma mbese ntabwo wamenya gahunda zabo. bisa ijyanye abantu mirongo ine na bakagaruramo batatu amatike yabo arahuye ntibateze ku isuku inaha ngo babasubize amafaranga kandi bamare iminsi itatu ine bakongera gusubirayo bakabemerera muri bisi bagasohoranyamo abandi nanone bakabasubizwa urumva ku banyarwanda niyo mbahomba nanone ku mupaka wacu winaha mu rwanda batatu bane barakubaza babona babone nsanze mama nsanze nde bakagusubiza inyuma urugero wakatira agatuna waca ka gitumba bakakwemerera ariko ayaha yafungiye twashatse kumva iki biro by'abinjira n'abasohoka mu rwanda bivuga kuri iki kibazo ariko ntibiradukundira umubano utameze neza w'u rwanda na uganda nk'uyu uheruka hagana mu rimwe kuri ubu byatangiye byandikwa n'ibinyamakuru byo mu karere ku umubano w'u rwanda na uganda utameze neza aho bamwe mu banyarwanda n'abapolisi bo mu rwego rwo hejuru mu gipolisi n'ingabo batawe muri yombi bashinjwa gutata igihugu cya uganda gusa ibi byose u rwanda nta cyo rurabivugaho kugeza Ichigar.